Hari abo dukunda umunsi ku wundi, tukumva twamera nkabo. Ubuzima bwabo tumenyaho ibingana n'ibyo bashatse ko tumenya. Ndavuga abasitari dukunda, ariko kuri nyako kubarizwa mu biganiro bicukumbuye nk'iki naguteguriye. Ushobora kuba warakunze cyangwa ukaba ukunda umuhanzikazi Butera Knowless. Ukuri ku buzima bwe kumeze nk'igitabo cy'amapaji menshi cyabitswe mu isomero utigeze ukandagizamo ikirenge. Gusa amahirwe ufite uyu munsi ni uko wahisemo gukurikira Aime Confiance. Reka turebere hamwe urugendo rw'ubuzima bwa Butera Knowless kuva avutse kugeza uyu munsi. Uru ni urugendo. Njye nitwa Aime Confiance, mbahaye ikaze. Amazina yitwa n'ababyeyi ni Jeanne d'Arc Ingabire, wamenyekanye cyane ku izina rya Butera Knowless. Knowless ni umwana umwe rukumbi mu muryango wa Jean Marie Vianney Butera ndetse na Marie Claire Uyambaje. Butera Knowless yabonye izuba tariki ya 1 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1990, avukira ahahoze ari muri Gitarama, ubu akaba ari mu karere ka Ruhango. Butera Jeanne d'Arc yavutse ndetse anakura nk'abandi bana bose. Nyuma y'imyaka 4 gusa avutse, Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yaje gusiga uyu mwana ari imfubyi, dore ko yari yavutse ari ikinege. Nyuma y'uko ibi bibaye, Jeanne d'Arc yahise ajya kuba mu muryango we wa hafi wari usigaye. Igihe cyarageze Butera Knowless atangira amashuri abanza, atangira Kacyiru mu kigo cya Escafe, ayasoza akomeza amashuri yisumbuye mu kigo cya Parodi mu karere ka Ruhango. Butera Knowless yakuze ari umukobwa utuje cyane, avuga amagambo make akanyuzamo agasabana, ariko ibi byose akabihuriza hamwe no kugira isoni. Mu gihe uyu muhanzi yigaga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, byasaga n'ibidashoboka kuba hari uwiyumvishaga yuko Knowless yaba umuhanzi ndetse bikarenga akagera ku rwego nk'urwo tumubonaho uyu munsi wa none. Uko Butera Knowless yakuraga ni nako yagendaga ahinduka, akarushaho gushoboka umunsi ku munsi. Imyaka 3 ya tronc commun yaje kurangira, Knowless akomeza superieur mu kigo cya APACE. Knowless nyuma y'aho ageze muri APACE yakomeje kuririmba nk'uko yari avuye muri Aparudi ameze. Knowless yaje gusoza amashuri yisumbuye mu mwaka wa 2009, ukaba umwaka Butera Knowless yasoreje amashuri ye yisumbuye. Knowless yahise atangira umuziki byeruye, yinjira mu rugaga rw'abahanzi batari bake barwanaga no kuzamura amazina yabo akagera aho ageze uyu munsi wa none, nubwo harimo n'abahisemo kuberereka iyi nzira itari yoroshye na gato bakajya mu bindi. Abahanzi bavuga ko batangiranye urugendo na Butera Knowless barimo nka Kamichi, King James, Dream Boys, Oda Paccy ndetse n'abandi batandukanye. Mu gutangira urugendo rwe rwa muzika, Butera Knowless byamusabye kwitabaza amaboko yasaga nk'aho yari akomeye muri icyo gihe kumurusha, kugira ngo abashe kugera kure ahashobokaga. Abo bari abahanzi nka Kamichi ndetse na Safi Madiba wabarizwaga mu itsinda rya Urban Boys. Aba bahanzi uko ari babiri ndetse n'abandi batandukanye bari mu bamufashije gutinyuka ndetse no kumva ko nawe yabikora, ndavuga kuririmba ndetse akanamamara nk'uko tumubona uyu munsi wa none. Imbaraga nyinshi, gukora cyane, ubuhanga ndetse no gutinyuka kugira inshuti nka Safi Madiba wari umaze kugira intambwe atera muri muzika hamwe na Urban Boys, ku rundi ruhande ukagira inshuti nka Kamichi wari umuhanzi mwiza icyo gihe akanaba n'umunyamakuru kuri Voice of Africa. Ibyo byose biri mu byazamuye izina Butera Knowless ndetse n'itangazamakuru rikamumenya. Butera Knowless yakomeje gukora cyane, itangazamakuru riramumenya, ndetse nkuru y'urukundo rwe n'umuhanzi Safi Madiba iba imbarutso yo kurushaho kumenyekana kwa Butera Knowless. Iki gihe kandi inkuru itaraburaga ku bitangazamakuru binyuranye yari inkuru y'urukundo rwa Butera ndetse na Madiba wabarizwaga mu itsinda rya Urban Boys. Umwaka w'2010 ni umwaka ufite byinshi usobanuye ku muhanzikazi Butera Knowless. Umwaka wa 2010 ni umwaka hatangurwamo ibihembo bya Salax Awards ku nshuro ya 2, maze Butera Knowless aba nominé nka Best Upcoming Artist cyangwa se umuhanzi mushya mwiza ukizamuka. Iki ni icyiciro kitari cyoroshye na gato, dore ko yahanganaga n'abarimo Peace, Emmy, Olvis, Edouce ndetse na Nasoni, ariwe basaga n'abari bahanganye. Gusa Knowless aza gutoranywamo nka Best Upcoming Artist, atsinda Nasoni, Edouce, Olvis, Emmy ndetse na Peace. Si aho gusa kandi, kuko yanabaye nominé mu cyiciro cya Best Female Artist, icyiciro yarahanganyemo na Aline Gahongayire, Miss Jojo, Chanel ndetse na Paccy, biza kurangira Miss Jojo ari gutwara iki gikombe. Ibi byateje imbaraga zikomeye cyane umuhanzikazi Butera Knowless kuba nominé muri Salax Award, ibihembo byari bikomeye muri icyo gihe, ndetse akanaba nominé mu byiciro bibiri icyarimwe. Byari amateka meza. kandi akomeye Butera Knowless yari yanditse nyuma y'umwaka umwe gusa atangira urugendo rwa muzika nk'akazi. Mu mwaka w'2011, nyuma y'umwaka umwe gusa udashyika neza Butera Knowless atwaye kimwe mu bihembo bya Salax Award, Knowless yaje kuba yashyira hanze alubumu ye ya mbere, maze ahita akomeza. Kuva ku munota iyi alubumu yagereye hanze, izina rya Knowless ryatangiye kugira izindi mbaraga. Uyu mukobwa wari ufite imyaka 21 yaramamaye karahava, ndetse amwe mu masosiyete y'ubucuruzi atangira kumwifashisha mu kwamamaza ibicuruzwa byabo kugira ngo bigere kure. Urugendo rwa Butera Knowless ni urugendo utavuga ko rwari rworoshye, dore ko ari urugendo yatangiye asangamo amazina akomeye nka Oda Paccy wari ukunzwe, Miss Jojo wari waramaze kwigarurira imitima ya benshi, Liza Kamikazi, Miss Chanel ndetse n'abandi batandukanye. Gukora n'abaproducer batandukanye, guhindura bya hato na hato amasitudiyo yo gukoreramo indirimbo, ibi nabyo ni bimwe mu byabaye imbogamizi mu rugendo rugari rwa Butera Knowless. Mu mwaka w'2012 ni umwaka washyize itafari rikomeye ku buzima bwa Butera Knowless, yaba ku bijyanye n'umuziki ndetse n'ubuzima bwe bwite. 2012, umuhanzikazi Butera Knowless yateye intambwe igana imbere, yinjira mu nzu itunganya umuziki yari iyobowe na Ishimwe Clement, kugeza n'uyu munsi akaba ariwe ukiyoboye. Knowless akimara kugera muri Kina Music, imikorere ye yarahindutse mu buryo bwagaragaraga buri wese, maze bidatinze bahita batangiza umushinga wo gukora album ya kabiri ya Butera Knowless. Umwaka w'2012, Butera Knowless yitabiriye irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar. Mu irushanwa, Knowless yashimangiye ubuhanga bwe muri bagenzi be bari bahatanye, gusa ntiyabasha kwegukana iri kamba, ahubwo ritwarwa na King James. Mu kwa gatatu umwaka wa 2013, Butera Knowless yashyize hanze indi album ye ya kabiri yise Uwo Ndi We, maze nayo si ugukundwa karahava. Uyu mwaka kandi Butera Knowless yatwaye kimwe mu bihembo byatangwaga na Salax Award mu cyiciro cya Best Female Artist, agitwara ahigitse Allioni, Oda Paccy, Young Grace ndetse na Queen Cha. Umwaka wa 2013, mu kwezi kwa gatanu, ni nabwo umuhanzi Butera Knowless yabaye umwe mu bahanzi batatu bagombaga gutaramira Abanyarwanda muri Rwanda Day yabereye London mu gihugu cy'Ubwongereza. Abo bahanzi bakaba bari King James, Intore Masamba ndetse na Butera Knowless. Nyuma y'umwaka umwe gusa, aha hakaba hari mu mwaka wa 2014, Butera Knowless yasohoye indi album ye ayita Butera, izina akomora ubusanzwe kuri se umubyara. Butera Knowless yakomeje gukora nk'uwikorera. Ishyaka n'urukundo rw'ibyo yakoraga bigaragarira buri wese wamuhangaga amaso. Tariki 15 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2015, Butera Knowless yatwaye igihembo cyarutaga ibindi mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ku nshuro yaryo ya gatanu, maze Knowless abakoze amateka atarigeze akorwa n'undi uwo ari we wese, ndetse agahigo yashyizeho iri rushanwa ryarenze ubwo rihagarara by'agateganyo, ntawe uragakuraho. Mu mwaka w'2016, Knowless yashyize hanze alubumu yindi ya kane. Uyu muhanzikazi, mu rwego rwo kwagura isoko ry'ibihangano bye, yakoze indirimbo zitandukanye z'Igiswahili zirimo nka Peke Yangu, Ujumbe ndetse n'izindi zitandukanye, bimuhesha ibihembo bitandukanye birimo nk'icyiswe Diva ndetse na Bingo. Umuhanzikazi Butera Knowless ni umwe mu bantu bakunze kugerageza gushyira ubuzima bwabo kure y'itangazamakuru, ariko bikanga bikagorana. Mu mpera z'umwaka wa 2010, ubwo mbasubije inyuma ho gato, nibwo byamenyekanye ko Niyibikora Safi wamenyekanye cyane nka Safi Madiba, akaba yaramenyekanye cyane mu itsinda rya Urban Boys, yakundanaga na Butera Knowless. Inkuru zabo zihinduka uburyohe mu matwi y'abakundaga showbiz nyarwanda, ndetse benshi mu bahamagaraga ku maradiyo yakoraga ibiganiro by'imyidagaduro bagahuriza ku busabe bugira buti: "Muze kutubwira amakuru y'urukundo rwa Safi Madiba ndetse na Butera Knowless." Tukiri muri iyo myaka kandi, twasubiye inyuma ho gatoya, umwaka wa 2011, aba bombi baje gutandukana, ndetse nyuma yaho gato Urban Boys, itsinda Safi Madiba yabarizwagamo, bahita bakora indirimbo bise Wampoye Iki, indirimbo benshi basanishaga no gutandukana kwa Safi Madiba ndetse na Butera Knowless. Aba bombi ntibagira icyo babivugaho, ahubwo bidaciye kera Knowless aza gushyira hanze indirimbo ye yise Wari Urihe, maze benshi bati ubu ni ubutumwa bugufi yageneye Safi Madiba nyuma y'aho batandukanye. Urankunda bikandenga, bikantera kwibaza utubazo twinshi. Uranyuzuza nkanyurwa, bikantera kwibaza utubazo twinshi. Wari uri hehe? Wari uri hehe? Nyamara nyuma y'iyi ndirimbo "Wari urihe" ya Butera Knowless, Urban Boys ntibateye agatebe ngo bicare gusa cyangwa se ngo batere agati mu ryinyo, kuko nabo baje gushyira hanze indi ndirimbo yitwaga "Barahurura", aho Safi Madiba mu gitero cye aba avuga ko atari umweru cyangwa se umukara, amwe mu magambo Knowless abagarukaho mu ndirimbo ye "Wari urihe". Avuga ati: "Iyo ntaza kubona umukara, sinari kumenya ko umweru ubaho." Iyo ntaza kubona umukara, simba naramenye ko umweru ubaho. Niko kwa Safi Madiba nawe kugaruka avuga ati: "Sindi umweru, yewe sindi n'umukara." Ugira uti: "Narindi he? Ese bo dukundana bari he, bari he? Hoya, sindi umukara, hoya, yewe sindi n'umweru, gusa nanga banyiba umukono." Urukundo rwa Butera Knowless ndetse na Ishimwe Clement ni indi nkuru yakunze kugarukwaho n'ibitangazamakuru, gusa ku mpande zombi bakabihakanira kure. Tariki 23 z'ukwezi kwa gatanu, umwaka wa 2016, uwo wari umusore, ndavuga Ishimwe Clement ndetse akanaba umuyobozi wa Kina Music, uyu munsi yateye ivi asaba umuhanzikazi Butera Knowless kumubera umufasha, maze nawe abyemera atazuyaje. Maze tariki 7 z'ukwezi kwa munani, umwaka wa 2016, Pastor Rusine abahesha umugisha, maze turirimba urugo ruhire twicaye Nyamata mu Bugesera. Butera Knowless ni umubyeyi w'abana batatu n'umugabo umwe. Ni umwe mu bahanzikazi bahagaze neza muri muzika, nubwo atagikunze gukora ibihangano byinshi nk'uko yabimenyereje abamukunda. Ibi byari iby'ingenzi wamenya ku rugendo rw'ubuzima bwa Butera Knowless. Ubaye ufite ikibazo cyangwa se inyunganizi, twandikire muri comment. Uru ni urugendo. Njye nitwa Aime Confiance. Bella ciao, bella ciao.